No, ni wowe. Ubu ni njyewe. Wari uri kubyina mu kabari. Yego. Iri kwa ko gahungu. Bari kumugwa hejuru n'amabuno n'icyaga. Come on guys. Uyu uyu dori uwo musore ejo bundi ndari hotel imwe nari buze kuvuga izina. Aha ngaha igiku hano mu hano zakiyova. Kuri kontwari nani ndi kubona yirenze amapirimo. Uyu musore uri kwiterera. Uri kwita ngo profete. Gena impamvu mubwira ngo natunguwe. Imani masi imbwira ngo nzakugirira neza nzakurinda. Nyuma yuko nambutse yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe. Mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira. Nagiye kubona mbona madama siya mu nzozi arimo ararira, ariko mbona marayika w'Imana amerije agatambaro mu biganza byanjye. Arambwira ngo genda umuhanagure amarira. Ngiye kubona mbona imeta irazengurutse mu kirere. Ngiye kumva mbona azamuye ikintu kitwa ikiganza, mbona imeta yinjiye mu kiganza cye. Ariko mbaza Imana ngo ese Mana ko ndi kubona imeta umugabo ari hehe? Numva ijwi rimbwira ngo mwambike iyo meta. Abantu babaye abatekamitwe ntabwo byumvikana, birababaje kandi biteye isoni n'agahinda kubona umugabo umeze gutya. Ngira ngo mwabonye na video y'ubusinzi bari ku biraba byita ku mansura. Ari kumansura umukobwa muri hejuru mukabari mu byukuri. Wowe ni wowe uvuga yuko ushaka kubana na Asia? Reka tureke kwihisha muri uyu mwambaro w'ubuvuga butumwa w'ubupasiteri ndetse n'ubuprofeti. Hari abaprofeti, hari ubuprofeti muri no mihanda bwigize ubuntu bwa najyuwa ushaka gutuburira buri muhisi n'umugenzi, umusinzi, umumansuzi, umutekamutwe. Imana ngo yamweretse ibi bintu bikwiye guhagarara. Ibi bintu by'abarokore, ariko koko abarokore kuki mubinjije ngo barabahanuriye ngo burana yo bajya mu ndimi ngo patakaza kasagana nanda. Imana yavuze ngo ibyo ibyo ni ibiki ndetse byerekana ni nabantu twakwita yuko bafite ubugome bukomeye cyane, bafite ndetse n'ikintu kitari cyiza kandi bagendereye. Ibi bintu bikurikiranwe neza kuko ntabwo ibi bintu ari gusa ntarangize kwa umuntu muzima ukabyemera. Ngira ngo hari ingo nyinshi zagiye zibaho muri ubu buryo. Pasiteri bakamuha amafaranga ati ndashaka uriya mukobwa mwiza nabonye mu rusengero, yuko umuhanuro ukavuga yuko Imana yakubwiye ko mugomba kubara. Umukobwa rero nawe akabyemera gutyo buhubutse nk'injiji. None kuko yavuze yuko impeta yayikuyemo yagize imbaraga zo kuyikuramo, urashaka kumufatirana, urashaka mbese kumuriraho umunyenga, kumuriraho koko mu by'ukuri tubwizanye ukuri. Uyu mudamu aracyari muto pe, afite n'uburenganzira bwose bwo gushaka uwashaka, kuko uburira aryamamo nta wundi uburyamamo. So aramutse ashatse undi muntu, umugabo yashishoje kuko abantu barahindutse, akabitekerezaho neza ntacyo bitwaye rwose ubukwe twabutaha. Ariko aka kanya nta mayibobo, nta ngegera ziri aho ngaho zikwiriye kuza zikwipimaho kuriya. Uyu nguyu nawe yaje avuga ngo natamushaka ngo azapfa. Umugabo asi azashaka ngo azapfa. Ibi ngibi ni ukwicira isoko umuntu, ni ukumwicira isoko already. Nimba yamaze gukuramo impeta bivuze yuko afite n'uburenganzira bwo gushaka undi mugabo. So uwo mugabo nawe uzemera yuko azamushaka, kandi bamaze kuvuga yuko nashaka undi atari uriya mumuze, atari uyu mutekamutwe uri aha ngaha. Ubu ngubu uwo mugabo azava he? Azagira ubwo ati nindamuka mushatse hari igihe nanjye ushobora gupfa. Kandi koko burya ibintu bijya binahurirana, ashobora no kumushaka ukabona warapfuye, ugasanga bibaye ikibazo gikomeye cyane. Aha ngaha rero pay attention,
ngira ngo ibi bintu harimo icyo nakwita iterabwoba rikomeye cyane ariko koko burya yapfuye nta utayigera ijanja ine mu kubyina rero umugabo aragarama ubuse koko mugu wa mugani bashakanye basiya ibaze none bashakanye Ah, reka tubasuhuze aho mwerereye hose yabari mu gihugu rwose n'abari hanze y'u Rwanda. Yes, ngira ngo uyu munsi none tujye gukorera mu rugo kabisa. Ngira ngo ni byiza noneho n'ubwa mbere tugiye gukorera mu rugo. Ariko so aka kanya rero ngira ngo bibaye ngombwa yuko dukorera mu rugo ya ngira ngo tubahe i-update ngira ngo tubahereze tujye icyo tuvuga ku bintu byagiye hanze uyu munsi. Kandi bimaze iminsi bivugwa bigaragara yuko bidafite cyangwa se biri mu mujyo w'ubutekamutwe ngira ngo abantu benshi bamaze iminsi bari kuri ino mihanda ariko abantu bakeneye kumenya ukuri bakamenya ibyo bagomba kwakira ndetse n'ibyo batagomba kwakira. Ndabasuje rero kandi mbahaye n'ikaze nizere yuko abatameze neza Imana ikomeze kubarinda ndetse n'abameze neza mukomeza kuryoherwa n'ubuzima abatameze neza cyane cyane niwe twitaho nta kidashoboka wizere usenge byose bizacamo bizagenda neza. Aka kanya rero inkuru ikomeje guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga byaba no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru y'umudamu wahoze ari wa nyakwigendera Pasteur Theogene. Ejo bundi haje umugabo bihita umuhanuzi avuga yuko yeretswe ngira ngo na ka video ngira turabanza tugacisha mu mukarere yeretswe yuko mama Asia cyangwa se mama Pasteur agomba kumurongora. Mubonye mu nzozi amanika ikiganza impano ngo niko yamweretse ubundi yambara impeta yayibaza uwa ugomba kumwambika impeta akamubwira ko ari ugomba kumwambika impeta. Mu by'ukuri abantu bakomeje kufata nabi cyane abantu bakomeje gushakira amahahiro ahantu hadashoboka abantu babaye abatekamitwe abantu babaye ingegera ntabwo byumvikana birababaje kandi biteso n'agahinda kubona umugabo umeze gutya ngira ngo mwabonye na video y'ubusinzi bari ku birababyita ku mansura ari ku mansura umukobwa muri hejuru mukabari mu byukuri wowe ni wowe uvuga yuko ushaka kubana na Asia reka tureke kwihisha muri uyu mwambaro w'ubuvuga butumwa w'ubupasiteri ndetse n'ubuprofeti. Hari abaprofeti ari ubuprofeti muri ino mihanda bwigize ubuntu bwa Najuwa bushaka gutuburira buri muhisi n'umugenzi. Ahangaha rero mwakinye kari kitariyo ahangaha rero niyo mukumura byaza yivugira nyine akavuga ati reka nze mbakubite ukuri kuko ngira ngo murabizi ko ahangaha tutajya turya indimi ibyo tuvuga tuba dufite ibimenyetso. Uyu mugabo ku makuru angeraho avuga yuko uyu mugabo ubundi yari umusinzi ndetse n'umusambanyi nyuma kaza kwijijisha kaza kwiyoberanya akajya mu ivugabutumwa ariko ari uko ibyo yakoraga byose byari byamunaniye akavuga ngo reka ndebe aho nahungira reka ndebe aho najya gutekera imitwe kugira ngo ndebe ko ubuzima bwagenda. Araza arihurudutsa arangije avuga yuko ashaka kubana
Imana yamweretse yuko agomba kubana na Asia ariko koko burya yapfuye nta utayigera ijanja girango izi nkuru zije nyuma yaho hagaragaye amashusho aciye ku isi TV avuga yuko Pastor mama Asia wahoze ruwa nyakwigendera ariko Theogene girango urupfu rwe rwateje ibintu by'ibibazo bikomeye cyane ndetse byerekana ni nabantu twakwita yuko bafite ubugome bukomeye cyane bafite ndetse n'ikintu kitari cyiza kandi bagendereye ibi bintu bikurikiranwe neza kuko ntabwo ibi bintu ari gusa ntabwo ibi bintu ari gusa ntabwo ibintu ari gusa umusinzi umumansuzi umutekamutwe imana ngo yamweretse ibi bintu bikwiye guhagarara ibintu by'abarokore ariko koko abarokore kuki mubinjije ngo barabahanuriye ngo burano bajya mu ndimi ngo patakaza kasagana nanda imana yavuze ngo ibyo ibyo ni ibiki warangize kwa umuntu muzima ukabyemera ngira ngo hari ingo nyinshi zagiye zibaho muri ubu buryo pasteur bakamuha amafaranga ati ndashaka kuri amukobwa mwiza nabonye mu rusengero yuko umuhanuro ukavuga yuko imana yakubwiye ko mugomba kubara umukobwa rero nawe akabyemera gutyo buhubutse nkinjije kuko yavuze yuko impeta yayikuyemo yagize imbaraga zo kuyikuramo urashaka kumufatirana urashaka mbese kumuriraho umunyenga kumuriraho koko mu byukuri tubwizanye ukuri uyu mudamu aracyari muto pe afite n'uburenganzira bwose bwo gushaka uwashaka kuko uburira aryamamo nta wundi uburyamamo so aramutse ashatse undi muntu umugabo yashishoje kuko abantu barahindutse akabitekerezaho neza ntacyo bitwaye rwose ubukwe twabutaha ariko aka kanya nta mayibobo nta ngegera ziri aho ngaho zikwiriye kuza zikwipimaho kuriya nukwigerereza ariko rero ari ibintu rero yaba nibura niyaba ubona ko ari umuntu nibura usenga byanyabyo ariko rero mundebe ino video aragaramye amaguru hejuru inda imuri hejuru iri kumubyina none se koko uyu muntu uyu nguyu niwe uzajya imana yahanuriye koko ko agomba kubana na Asia ntamundebe ntabwo kumamurwa birababaje numiwe byakomeye ahubwo navuga nti cyakoze iyi mihanda kwangiza izina ry'umuntu bibaho ni nyuma yaho ibi bintu rero biri kugenda bikurikirana nyuma yaho ngira ngo murabizi neza yuko uyu nguyu Pastor Asia mama Asia ndetse na Pastor Mutesi ari inshuti magara ari naho rwose uyu mudamu yayibwiriye Pastor Mutesi ati ndagukunda aturi mwiza atufite umutima mwiza ati rwose ndi kukureba mba numva ameze neza ngira ngo murabizi neza yuko Pastor Mutesi nawe yapfushije umugabo mu minsi ishize aho twakwita ko ari umukunzi we nubwo benshi bagiye babirwanya gusa umugabo we ariko kandi niwe bari kumwe haza umuhanuzi wundi w'inkonkobotsi wigira ibintu kuri kamera bidakwiye umuntu w'umugabo avuga yuko ngo nadashaka umugabo ukorera imana ufite uruhara ufite iki biri aho ngaho unatabari bashaka ngo nawe azapfa uyu nguyu nawe yaje avuga ngo natamushaka ngo azapfa umugabo
asi azashaka nkazapfa. Ibi ngibi ni ukwicira isoko umuntu. Ni ukumwicira isoko already. Nimba yamaze gukuramo impeta bivuze yuko afite n'uburenganzira bwo gushaka undi mugabo. So uwo mugabo yarozemera yuko azamushaka kandi bamaze kuvuga yuko nashaka undi atari uriya mumuze atari uyu muteka mutwira ahangaha. Ubu ngo uwo mugabo azava he? Azagira ubwo ati ninda mukamushatse hari igihe nanjye ushobora gupfa kandi koko buryo ibintu bijya binahurirana ashobora no kumushaka ukabona warapfuye ugasanga bibaye ikibazo gikomeye cyane. Ahangaha rero pay attention, ngira ngo ibi bintu harimo icyo nakwita iterabwoba rikomeye cyane. Ntago kubwiriza cyangwa se guhanura cyangwa se kwigisha ijambo ry'Imana ntaho bihuriye no gutera ubwoba abantu. Mutesi ngo unadashaka umugabo umeze gutya ngo nta uwo mugabo nawe ngo nabangazapfa ngo ntago azubaka. None mama Asia nawe Pastor Asia umugore wa nyakwigendera Theogene nawe ngo nadashaka iriya sinzi ndamwiriye izina ko nanjye numiwe ko nanjye natumbwe ko nanjye navuze nti ibi ngibi koko turazibanga twerekeza he. Nihanga ni mubirebe nawe ni mubirebe uyu musinzi ni mubirebe uyu musambanye nge ni murebe iyo video ni muyirebe ngenda abahuru ndamuhururije ni mu mwamagane. Ahangaha rero biranababaza cyane kubona umudamu nkuriya buriya yaratangiye no kwiyakira yaratangiye no kuvuga ngo nibura ubuzima bwakongera bugakomeza ariko noneho mwamushyizeho iterabwoba. Ariko icyo nakunze burya ibintu by'ibinyoma ntabwo bijya bitinda after nyuma ya nta n'amasaha 48 arashira akimara gushira direct video itijya hanze direct video isijya hanze turayibona ngiyi bivuze yuko nubundi uyu nguyu aho bishya bishyira uko bigaragara Asia biragoye yuko yabana n'uyu nguyu muhuguyu Noheli biragoye ko babana na Noheli kuko already umuntu Imana yatumye ntago ajya mu kabari ngo ajye asinde anywe inzoga ubundi batangire bamumansurireho. Ariko se noneho ibibazo none ku karubanda biriya ngenda rimbizi ku nda yazo mu tubari zimwe bajya bavuga ngo ahangaha dufite ikimansuro ngo kuva muri Uganda. None se profete Noheli nawe uri profete kuva muri Uganda w'ikimansuro tubwire neza. Kanono ikintu nkundira abantu yavuye gukora ikiganiro amaze gukora ikiganiro imyenda yavanye mu kiganiro ahanura yuko ari kubisobanura ko Imana yamutumye asobanura uburyo natanamushaka ikizabaho nta kindi hari ugupfa naramuka ashatse undi mugore. Imyanda yavanye mu kiganiro straight ahita ayijyana mu kabari mu kugera mu kabari aragenda mu icupa amaze kunywa icupa inda ite ngwino tubyine. Mu kubyina rero umugabo aragarama ubuse koko mugu wa mugani bashakanye basiya ibaze none bashakanye wari hari ibintu ndeba ngomerwa ngavuga nti narababwiye rero aka kanya rero ngira ngo twagira ngo tuvuga kuri ino video ndetse n'ubuhanuzi ndetse n'abapasiteri bakomeje kugenda bazana ibintu by'ibinyoma bazana amagambo yo gushuka ndetse no kuyobya abangira ngo yongwe yabahaye icyitegererezo yongwe ejo bundi yavuyeyo hari ahantu ntago ari ahantu wakwifuza kujya. So ibyo mukora nk'abavugabutumwa abapasiteri mwe mubishyiramo ubushishozi mushyiramo ubwitonzi mureka kuyobya abantu
kuko benshi baratuburirwa abenshi ngira ngo hari umugore ndagira ngo ndabumvishije audio ndagira ngo hari umugore wahamagaye mu pasteri amubwira yuko ngatagira amazi ngo yakoranye imona n'umuza bitse n'umugabo we ngo acike ibisebe ngo nta bushaka agira ndabahiyo audio nayo ndayibaha muyumve umu pasteri aramushuka ngo nafata amazi ngo bundi ngajya yikinisha ngo namara kwikinisha ngo amusengere ngo ubudobere buze ese byo bintu ubundi negative ari namasengesho niki ko nandi numwe yodyo ndayibahereza rwose ndayifite rwose ubwo umukobwa yari ari kutaka ngo ngaba pasteri ngo bamereye nabi ngo ngo yarashutse ariko nk'umugore nk'uwo ngo w'ikigoryi w'ikimara w'ikiwerewere nawe uwizera umugore w'umugabo akajya kuri kamera ubundi yarangiza agatangira kwifata ama video pasteri ngo ariko musengera uko wowe ntabwo washyira mu gaciro ukabona yuko umuntu uri kuganira ari umutubuzi ndagira ngo nsabe ikintu kimwe bagende basuzume aba bantu baka ngo ni ibya cumi nabyo sinzi icya cumi cyo gitangira amaturo hari abafata amaturo bakayarya hari amaturo nemera kabisa hariyo nemera ariko hari n'andi maturo utamenya ngo ajya he ajya kuba huzima bahe ya ntabwo twari kurara tutaganiriye kuri iki kintu ngira ngo ya turakomeza dushakisha amakuru kuri uyu muprofete ngo ni Noheli ariko n'umunyabinyoma ndetse ni n'umutubuzi mumwirinde kandi munamwamagane ya murakoze cyane ya ngira ngo ni ibisanzwe ni Crizo de Lion ni kuri One K Hills ya mukore subscribe hasta la vista hasta la mañana. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова